Igicamunsi cyiza kuri wowe ukunda ndetse ugakurikira Inyenyeri TV 7. Reka tukwifurize kugubwa neza aho waba uherereye hose no kuryoherwa n'ibiganiro Inyenyeri TV 7 idahwema kukugezaho. By'umwihariko rero tukaba tugarutse muri special update y'ubwo tugenda tubagezaho amakuru menshi cyane ya siporo agiye atandukanye. By'umwihariko byinshi bikomeje gufata indi ntera n'iwacu mu Rwanda muri iyi mirikato y'igura n'igurisha. Nyuma rero yuko ibikombe byose bikinirwa n'iwacu mu Rwanda bibonye bene byo ndetse n'amakipe azamuka akaba yaramaze kuzamuka, ubu noneho hatangiye intambara y'urudaca aho amakipe ari guterana imitwe andi agaterana agapapu ku bakinnyi bagiye batandukanye. Ese arajya he, arasenya he? Ibyo byose rero nibyo dukomeza kwibaza muri rusange nk'aba sportif, ariko byinshi byatangiye kubonerwa umuti ndetse n'igisubizo, dore ko bamwe mu nkorokoro bamaze kurambika umukono ku masezerano. Nkuko maze kubimenyera rero, ndi Habineza Alexander ngo ngiye kubana namwe mu mwanya utari muto twiganira kuri siporo, ruhago yacu, ruhago nyarwanda. Turushaho kurebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye utasanga ahandi uretse ku Inyenyeri TV 7. Musiro nkuzaniye amakuru menshi cyane atari make ndetse harimo n'ama breaking news, amakuru aba akiri update ako kanya cyangwa se agisohoka ako kanya ku buryo nta wundi munyarwanda wayasangana. Ibyo byose rero akaba ari byo twishimira nk'abakunzi b'Inyenyeri TV 7. Ibyo mukomeza kutuba hafi natwe tuzagenda tubagezaho byinshi byiza utasanga ahandi. Ku ngingo ya mbere turakubikira muri Murera, ikipe ya Rayon Sports nyuma yuko yongereye amasezerano na Canal Plus, ubu noneho yamaze gusinyisha bamwe mu ntwaro ziremereye barangajwe imbere na Shabani Hussein Shabarara. Uyu musore rero akaba yaranaciye muri Rayon Sports ngo mu kanya katarambiranye n'ukugaruka tukuramburira ibikubiye muri kontrasi ya Canal na Rayon Sports ndetse n'ibikubiye mu masezerano uyu musore yagiranye na ekipe ya Rayon Sports. Naho muri ekipe ya APR FC, nyuma yuko abakunzi b'iyi kipe bakoze igisa n'imyigaragambyo ku mukino wabahuje na AS na Kigali mu gikombe cy'amahoro, aba bakaba barakoze imyigaragambyo bagaragaza ko bakeneye abanyamahanga. Ariko ubuyobozi bw'iyi kipe ya APR FC hari byinshi bwasubije aba bakunzi bayo ndetse n'ibyifuzo byabo uko bigomba kuzakurikizwa. Naho muri APR nanone tugihari, umusore Ishimwe Fisto yamaze kongera amasezerano agera ku myaka ibiri yose, dore ko rero byari bikomeje kuvugwa cyane ko uyu musore ashobora kwerekeza muri ekipe ya Rayon Sports nk'intizanyo. Naho perezida wa Kiyovu Sports ari kwicinya icyara aho yaserebura cyangwa se yishimira ko yasinyishije umusore Serumogo ari, kandi mu by'ukuri hari amakipe menshi cyane arimo za Peri, Rayon Sports, AS de Kigali yifuzaga uyu musore. Ibyo byose rero mu kanya katarambiranye tukaba tugiye kuza tubikuvira imuzi n'umuzingo kugira ngo tubashe kugendana umunota isaha ku yindi. Aho rero twakuzaniye byinshi byiza, kurikira rero tukugarukire ku makuru yacu mu buryo burambuye, ubundi urusheho gusobanukirwa na byinshi kurushaho. Nkuko twabibabwiye rero mu makuru yacu y'inshamake cyangwa se mu buryo buhinnye, reka duhere ku ngingo yacu ya mbere aho Rayon Sports yongereye amasezerano n'umufatanyabikorwa wayo Canal Plus. Nyuma rero yuko ubuyobozi bwa Rayon Sports bwicaye bukabona ko hari byinshi ikipe ikeneye, haba mu kwiyubaka ndetse no kugura intwaro za mwamba ziremereye, ndetse yewe ko hakenewe n'amafaranga atari make muri iyi mirikato y'igura n'igurisha, begereye umufatanyabikorwa wabo ariwe Canal Plus kugira ngo babe bakongera amasezerano ndetse babashe no kubona amafaranga yo kwifashisha muri iki gihe kigura n'igurisha. Ku ruhande rero rwa Rayon Sports yari amasezerano akenewe by'umwihariko, dore ko nayo yari afitanye na Canal Plus yari ataragira ku musozo cyangwa se yari atararangira kuko yari kuzarangira umwaka utaha. Gusa bicaye hamwe barebera hamwe igishoboka, bemeza ko Canal Plus igomba gutanga miliyoni 65 zose z'amafaranga y'u Rwanda ndetse bakaba basinya kontra.
igera ku mwaka wose bakomeza kuba bafatanya bikorwa ba Rayon Sport dore ko Rayon Sport ibambara ku kaguru ibamamaza ndetse bageretseho nuko mu bamwe cyangwa se muri staff ya Rayon Sport bagomba guhabwa bonoma ya Canary Prize y'umwaka wose ndetse bakazakomeza no kugenda bafatikanya byinshi bigiye bitandukanye nkuko ari abafatanya bikorwa beza dore ko hakiriho na proposal ivuga ko ku ruhande rwa Rayon Sport bashobora kuzafata channel ya Rayon Sport TV bakaba bayishyira muri Canary Prize indani ku buryo wajugura abonoma ubundi ukaba wabasha kureba umukino Rayon Sport yakiriye biciye kuri Canary Prize ubwo no kuvuga ngo Rayon Sport TV mwe musanzwe muzi ku ma YouTube channels iyingiyi yaba ibaye nkaho ariyo yimukiye muri Canary Prize akaba rero ari uko byifashe ku ruhande rwa Rayon Sport ndetse n'umufatanya bikorwa wabo Canary Prize dore ko simushya musanzwe mumumenyereye umunsi kundi dore ko rero atari nayo masezerano ya mbere ahubwo imaze kuba hafi imyaka ine yose bakorana na Rayon Sport ahubwo reka twirebere ikituraje ishinga aho rero Rayon Sport yamaze gusinyisha umusore Shabani Hussein Chabarara uyu rero akaba imukuye muri equipe ya AS de Kigali nyuma yuko rero Rayon Sport yari ifite ikibazo gisa naho ari cya mikoro abwo rero ari kimara gusingira izi miliyoni 65 yabonye hakiri kare cyane mbere ya saa sita ubwo ni tuvuga ko ari mu gitondo ntutwumve nabi kuko saa tatu z'amanywa zageze iyi diri yamaze kuba dani cyangwa se yarangiye umusore rero Shabani Hussein Chabarara akaba yasinyiye Rayon Sport igihe cy'imyaka ibiri yonyine akorana n'ikipe ya Rayon Sport aho rero bikomeje kuvugwa ko ahawe miliyoni zigera muri 25 zose za Rokitoma ndetse akabaje gufatana igihumbi cy'idolari cy'umushahara cyangwa se nka miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda uyu musore rero Shabani Hussein Chabarara akaba ari umusore warangije muri shampiyona y'u Rwanda ari we Mier Biteri mu gutsinda ibitego byinshi nubwo rero atarari muri ekipe ikanganye yarari muri ekipe ya AS de Kigali dore ko ari nayo yatwaye igikombe cy'amahoro ariko byarangiye yerekeje muri Rayon cyangwa se muri Rayon Sport icyo rero wamenya kuri umusore Shabani Hussein Chabarara nuko ibigo afite kugeza amaginga ya ubwo yavaga mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi yahise yerekeza muri Rayon cyangwa se muri Rayon Sport kugira ngo aze afatikanye na bagenzi be ubundi bimufashe no kuzamura urwego aho rero yaje kuba umukinnyi w'inyenyeri ndetse ubica bigacika akaza kuba atandukana na ekipe ya Rayon Sport akikoza hanze ariko nyuma bikaza kurangira agarutse yerekeza muri ekipe ya AS de Kigali ekipe AS de Kigali akaba amaze kwikinira igihe kigera mu mwaka wose ndetse akaba ari nabo baye Mier Biteri muri iyi shampiyona dusoje dore ko rero yanafashije ekipe AS de Kigali kuba yatwara igikombe cy'amahoro muri rusange nka seve cyangwa se ibigwi by'umukinnyi uyu musore Shabani Hussein Chabarara ni umukinnyi mwiza cyane by'umwihariko mu busatirize bwe ndetse nubwo mu myaka asa naho akuze ariko ni umukinnyi ukinana ishyaka ndetse uharanira ko ekipe yiwe yatsinda dore ko rero nawe izamu ari inshuti naryo isaha ku isaha mu gihe cyose wamuhaye umupira cyangwa se abonye baro icaracara ku izamu ntashidikanya ndetse ntazuyaza ahubwo igitego agiterekamo uyu musore rero bikaba bimaze kugaragara ko cyangwa se no kwemezwa ko ari umusore wamaze kuba wa Rayon Sport dore ko amakuru dukesha imbuga zigiye zitandukanye harimo n'iza Rayon Sport ndetse n'isango yagiye yandika byinshi ndetse ikanatangaza byinshi kuri disinya ry'uyu musore uyu rero akaba agomba kuzafatikanya na bagenzi be sezo itaha ubwo Rayon Sport izabikeneye noneho kwitwara neza haba mu Rwanda ndetse no ku ruhando mpuzamahanga icyo wakibuka rero ku ruhande rwa Rayon Sport ni uko iyi sezo yose itigeze ibagendekera neza dore ko shampiyona bayirangije bari ku mwanya wa kane ndetse mu gikombe cy'amahoro bagasoza bari ku mwanya wa gatatu gusa wenda icyo wamenya ku ruhande rwa Rayon Sport nk'ikipe yabaye ya gatatu mu gikombe cy'amahoro yigeranyije na ekipe yabaye ya kabiri muri shampiyona turavuga Kiyovu Sport Rayon Sport uyu mwaka niyo yinjije menshi kuko yinjije miliyoni zigera muri eshatu zose z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe kipe yabaye iya kabiri muri shampiyona nta faranga na rimwe yigeze yinjiza yewe dore ko yari nategereje ko APRFC yayitwarira igikombe cy'amahoro nayo igahita ibona etike yo kuba yazasohoka mu mikino ya CAF Confederation Cup ariko ntabwo ariko bimeze Kiyovu iri ku rugo cyangwa se iri mu rugo dore ko AS de Kigali ari izasohoka
muri CAF Confederation Cup kubera kari yatwaye igikombe cy'amahoro. Kindi rero wamenya nuko ikipe AS Kigali uyu numwaka wa gatatu wose igiye kumara isohokera igihugu myikurikiranya. Nyuma yuko igikombe cy'amahoro cyasubizwe ndetse hakazamo na za COVID, kandi ikipe ya AS Kigali akaba ariyo yari yasoje shampiyona bwashize iri ku mwanya wa kabiri, birore ka byarisheshaga impamba yo gusohoka direct igasohoka imyaka igera muri itatu yose. Dore rero ko yiyongeje n'uyu wa kane ikomeza guhagararira u Rwanda. Icyo wamenya rero nuko mu gihe cyose hagarariye igihugu nta gishya ndetse nta kidasanzwe iragaragaza haba mu kubanyarwanda ndetse no ku ruhando mpuzamahanga. Dore ko ikipe itari igera irenga amajonjora y'iki gikombe cya CAF Confederation Cup, ntabwo ariyo yonyine rero kuko na APR FC babasohokanye, nuko bose ntibarenga umutaru. Ariyo mpamvu rero tubitezeho byinshi uyu mwaka kugira ngo turebe ko byibura hari ibyo bakosoye, ubundi bazagende baduheshe agaciro ndetse banaduhagararire neza cyane. Urandiro rwa Rayon Sports n'uyu musore Shabani Hussein Chabalala akaba ari uko bimeze kugeza amakinga ya ndetse mu gihe hatagira igihinduka, iyi ngiyi akaba wayita dirudani cyangwa se wayita ko ari amasezerano yamaze guterekwaho umukono. Dore ko rero uyu musore Shabani Hussein Chabalala icyo atarabona ari release letter imuvana muri ekipe ya AS Kigali imwerekeza muri Rayon Sports. Akaba rero ari uko bimeze kugeza amaginga ya ku ruhande rw'abakunzi ba Rayon Sports ndetse na bamwe mu bakinnyi yatangiye gusinyisha, ngira ngo ibi ngibi rero Rayon Sports ikaba bitewe n'uko yamaze kubura umusore Muhaji Hakizimana wamaze kwerekeza muri Faraba hanze y'igihugu cy'u Rwanda, yari ikabashyizemo kwibikaho uyu musore wataka cyangwa se w'umwataka Shabani Hussein Chabalala. Reka rero twikomereze ku ngingo yacu ya kabiri, nyuma yuko abakunzi ba ekipe ya APR FC bakoze igisa n'imyigaragambyo, ubwo rero ekipe ya AS Kigali yabatwaraga igikombe cy'amahoro ibatsinze igitego kimwe cyonyine ku busa bakananirwa kucyishyura. Byinshi rero ubuyobozi bwagize icyo buvuga ku byifuzo by'aba bakunzi b'ekipe, bo bifuzaga ko ubuyobozi bwabazanira abakinnyi b'abanyamahanga akaba ari bo noneho bazifashisha sezo itaha. Ubuyobozi bwa APR FC rero mu ibaruwa ndende bandikiye itangazamakuru barabamenyesha ko ibyo bavuga ndetse n'ibyo bifuza bidashoboka. Avuga ko APR FC ari ikipe izamura abana b'abanyarwanda ndetse kuva Academy ka APR FC kabaho ko imaze kuzamura abakinnyi bagera mu ijana bose, kandi ugasanga nayo makipe yita ko akomeye mu Rwanda anakinisha abo banyamahanga tubashishikariza kugura, ko nayo n'ubundi agaruka gakinisha batanu baturutse mu Academy ka APR FC cyangwa se b'abanyarwanda baturutse muri APR FC. Dore ko rero ahamya adashidikanya ko niba buri kipe ibifite range y'abakinnyi bagera muri batanu bose bazamutse muri APR cyangwa se bazamuwe kubera ubushobozi bwa APR FC, nta mpamvu yo kuba APR FC yazana abanyamahanga. Dore ko rero ngo inaramutse ivuye ku cyo twakita kuzamura abanyarwanda, nta nubwo ngo abakinnyi bajya mu Mavubi bazongera kuboneka. Nyamara urebye nk'ijisho ry'umunyamakuru kuva ubuyobozi bwa APR FC bwashyiraho sisiteme yo kuzamura abana b'abanyarwanda, umwanya mwiza duheruka mu bakinnyi b'abanyarwanda ni za 2004 ubwo bagerageza gutwara CECAFA, naho kugeza amaginga ya ngaya kuva APR FC yakinjira muri politiki yo gukinisha abanyarwanda nta banyamahanga nta gishya. Dore ko u Rwanda iyo rukoze agashyaruza ku mwanya w'ijana na 39 kuri FIFA ranking cyangwa se ku rutonde rw'ibihugu uko bihagaze mu mupira w'amaguru. Igikuri rero iyi sisiteme wenda nubwo ari ikipe ya APR FC yonyine yikoresha, izindi zigakomeza gukinisha abanyamahanga, ariko nanone ntabwo umusaruro umuyobozi wa APR FC avuga aba basore batanga ukwiriye ndetse nta n'ugaragara. Dore ko urebye na majorite nta gishya bakoze ndetse nta n'icyo bakora. Dore ko Amavubi ubu ngubu no kugira ngo abe yabasha gutsinda u Burundi ni ikintu kidashoboka, kandi mu by'ukuri batubwira ko bazamuye urwego rw'abanyarwanda mu mikino 14 yose. Umutoza wavuye ku ntebe Mashami Vincent yatoje yanganyije umukino umwe wonyine ndetse indi yose arayitsindwa. Niba rero ariyo Resilita Afande Mubaraka yabwiraga abanyarwanda, nawe byakuyobera cyangwa se wabyibaza ukumva na amashoberamahanga cyangwa se n'ibintu bidashoboka. Gusa ku ruhande rw'abakunzi ba ekipe ya APR FC icyo mwamenya mwabyanga mwabyemera, kufana pona hawezi kabisa, mugomba
kwemera mukayoboka inzira y'ukuri n'ubugingo muri APRFC uyu mwaka nta munyamahanga ugomba gukandagira muri kira kibuga mwaka icira ku butaka mwarorera muvuga ngo mwatsinzwe kubera ko abanyarwanda batashoboye intego ya APR no gukinisha abana b'u Rwanda ndetse ko bazageza kuri byinshi mwebwe mutatekerezaga ndetse mutanabona dore ko nejo bundi rasokera igihugu mu mukino wa CAF Confederation Cup na CAF Champions League ibyo rero ngo muhora muyitega iminsi haba mwitangazamakuru ndetse n'abantu ku giti cyabo afande yababwiye ko ibyo byo kwivugisha ngo indege ntizima ni hahandi ngo namwe mukoresha abanyamahanga ntimuragenda ngo ireke kwaka byo rero akaba ari ibintu byakomeje kubabaza benshi mu bakunzi ba APRFC bari bizeye ko nibura umwaka utaha babona ekipe ikomeye dore ko ikipe no kugafaranga cyangwa se ko agatubutse iri nako ifite ikofi igaragara ariko nyine birangiye byanzwe cyangwa se birangiye icyifuzo cy'abafana gitewe utwatsi ubwo rero nko ku ruhande rw'abakunzi ba ekipe ya APRFC icyo mwamenya ni ugutegereza mwihanganye wenda ntasibire impinduka niko umunyarwanda yise umwana we igihe kizagera namwe bihinduke mu mwakoresha abanyamahanga nkuko mukomeza kubifuza ndetse mureke no gukomeza gusuzugurwa bigeze kuri aya magingo kirango rero icyateye benshi mu bakunzi ba APRFC umujinya nuko kuva mutoza wa Dire Radio Mohamed yagera mu Rwanda atarigera atsinda ekipe ya AS do Kigali dore ko rero ba AS do Kigali imutsinze iminsi isa naho ari ibiri ikurikiranya dore ko mu byumweru bibiri amutsinzemo kabiri umukino wabanje wari wa shampiyona amukubita ibitego bibiri ku busa ndetse n'uw'igikombe cy'amahoro finale amutsinda kimwe ku busa anamutwara igikombe mu by'ukuri amurusha cyane bira akaba ibyo byakomeje gushengura abakunzi ba APRFC bagera nubwo batandukira bifuza abanyamahanga ariko byose ni hahandi birangiye bidakunze nawo rero tukiri muri ekipe ya APRFC umukinnyi Fisto Jimwe yamaze kongera amasezerano y'imyaka igera muri ibiri yose aho rero arakomeje gukwirakwira ibihuha bigiye bitandukanye bivuga ko uyu musore agiye kwerekeza muri ekipe ya Lyon Sport uyu musore rero Ishimwe Fisto bakaba bari bamaze kubeshya ko agiye kuza nk'intizanyo muri ekipe ya Lyon Sport ariko amakuru dukura hizewe ndetse dukesha ubuyobozi bwa Lyon Sport nuko bwahakanye ko butigeze butira APRFC umukinnyi ndetse banagaragaza ko bafite ubushobozi bwo kwigurira abarenze urwego uyu musore Shimwe Fisto ariho ngayo nguko rero akaba ari uko nguko byifashe hagati ya Lyon Sport ndetse na APR ndetse n'abibwiraga ko uyu musore agomba kwerekeza muri APRFC na muri Lyon Sport ari ntizanyo nyamara benshi byari byanababaje ndetse binabashengura umutima bibaza ukuntu ekipe nka Lyon Sport ibasha gufata inzira ikajya gutira muri mukeba ibyo rero bikaba bikuyeho urujijo ndetse bikaba bigaragaje igisa n'ukuri nuko ikipe ya Lyon Sport itigeze ijya gutira uyu mukinnyi muri APRFC naho tugera ku ngingo yacu ya nyuma nyuma yuko ubuyobozi bwa Kiyovu Sport president Mvukihe Juvenal asinyishije umusore Serumogo ari uyu nguyu akomeje kubyina insinzi mu batwaye igikombe ndetse anacyurira benshi batandukanye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ko ibyo bibwiraga cyangwa se ibyo bakeka bidashoboka nyuma yuko rero uyu musore bivuzwe cyane ko ekipe ya Lyon Sport imushaka ndetse na ekipe ya APRFC yitambikamo hasi hejuru byaje kurangira Kiyovu Sport imwongereye amasezerano dore ko rero umuyobozi wa Kiyovu Sport yabitangaje kuri Twitter ye abwira abifuzaga uyu musore ati ibyo mwifuza ntabwo bikunze ndetse no mwashakaga ntawe mubonye tahubwo musubize amerwe mwisaho umugabo rero akaba atangaje aya magambo nyuma yuko byakomeje kuganirwa ndetse binavugwa cyane ko uyu musore agiye gucika iyi ekipe ya Kiyovu Sport ndetse benshi bakomeza kwibaza koko impamvu umusore mwiza cyangwa se umukinnyi mwiza nk'uyu nguyu yaba abacitse ariko nyine bije kurangira yigumiye aho twakwita ku ivuko uyu musore rero yakunze kugorana mu makipe andi yagiye amwifuza dore ko APRFC yakomanzeho akababwira ko udufaranga bari kumuha ndetse n'umushahara bifuza kumuhemba bitari ku rwego rwe aba abakuriye inzira ku murima naho mu gihe yari akiri mu biganiro na ekipe ya Lyon Sport
rero byari bitaragira icyo bitanga mvuke he Juvenal abaramwegereye amukubise indi kontra y'imyaka igera muri ibiri yose aho rero agiye gukomeza nyane equipe ya Kiyovu Sport muri sezo ita akaba rero aruko byimeze ku ruhande rwa Kiyovu Sport ndetse n'uyu mukinnyi Serumugo ari bwo rero dutegereje ko bagenda bagura n'abandi bagiye batandukanye ibi byose tuzanyara tubagezaho mu makuru yacu ataha icyo rero twakwifuriza no kugubwa neza ndetse no kunogerwa n'inyenyeri TV7 muri kumwe aka kanya mu biganiro byinshi bitandukanye by'imikino gubwa neza ndetse ukomeze kunogerwa na gahunda zacu reka rero nsoze mbifuriza kugubwa neza no kunogerwa na gahunda tudahwema kubagezaho.